umvisha ibyo Haruna Niyonzima yatangaje ni nyuma yuko Haruna Niyonzima nanone avuze ko cyangwa se yatangaje ko aramutse avuze ibya Rayon avuge hejuru hasha aramutse avuge hejuru nini kizamicyari gikomeye cyane kumushyira kuri mikro ya 98.7 yari yabyanze cyane kubera ko winda yakekaga ko dushobora kumuzana mu bibazo bye n'ikipe ya Rayon Sports ariko mu byukuri umurongo wari wanjyanye hariya n'ikipe y'igwa Mavubi uburyo yakinnye uburyo abantu bahavinza fan muri stade ibyo bakekaga ko bari bakiriye insinzi so ni ibintu byiza cyane rero kuri Niyonzima Haruna ngira ngo Niyonzima Haruna umukoti inzu ribuka ko yavuze ko ni ikintu cyiza cyane kuba his excellency yagarutse kuri stade cyane cyane ndetse anemeza ko bishoboka ko ari kimwe mu byatumye ikipe y'igihugu Amavubi yitwara neza yego yaje mu cyica kabiri iki nduba cyari cyatangiye kuko mukina ukurikiraga ariko wabonye ko muri arayisi zamuka cyane kubakinyi bonaka ikintu cyiza cyane nabishimye cyane noze buranga yafuka kuri mbuga nkanyambaga avuga bati twongeye kubona president Bugiuni stade byari byiza cyane turamukene cyane kwihageze mu Rwanda babonye ko bahita ku mamashyi bishimye cyane ndetse nabakinyi babonye ko bishimye ku buryo bugaragarira buri wese twaganiye na benshi batandukanye ariko wenda akano k'ingenzi detail ndi ingenzi nzanye kano kanya natinze ntegereje press conference kugira ngo tujye kumva iby'abatoza yaba umutoza w'ikipe y'igihugu ya Nigeria Super Eagles yaba umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi Toston ariko umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi atangaje ko mu kwa 12 ari buri tayaringe cyangwa se ari buje mu kiruko kizabukuru kuri gahunda ye cyangwa se kuri timetable umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi mu kwa 12 cyangwa se muri Desembre arajya mu gihugu kizabukuru ikiza gihari ariko nuko aya marushanwa cyangwa se iyi mikino yo gushaka itike mu gikombe cya Afrika cy'umwaka utaha azaba yarangiye ndetse mu kwa 12 na contract ye afitanye n'ikipe y'Amavubi nayo izaba yarangiye urumva rero abitangaje kare nicyo ngundira abazungu ibintu byabo baraguteguza bamubajije impamvu azasezera ababwira ko ntago azabasezeye ikipe y'igihugu Amavubi ahubwo azabahagaritse gutoza muri rusange kugira ngo abone noneho umwanya uhagije wo kwita ku muryango we kugira ngo urabizi abakinnyi umupira w'amaguru abatoza cyangwa se abantu bose bafite aho bahurira n'ibi bintu bya siporo amezi menshi bayamara bari mu kazi kuri Toston rero umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi nyuma y'izire zirita nziza ari kuduha ngira ngo urabyibuka twanganyije na Libya kuri ubu ngubu twunganyije na Nigeria na amanota 2 kuri amanota 6 ntago ari bibi cyane kubera ko Libya twari muri Libya Nigeria ni ikipe ikomeye abantu benshi bari bari gutera ubuse bavuga ati ni za gasogi ni za Gorilla FC ziri gukina na za AS Mira ziri gukina na za Atlanta ziri gukina na za kubera ko ira kipe y'igihugu ya Nigeria abantu babaje harimo abantu bakina muri Premier League harimo abakina muri Serie 1 AS Mira naona muri Serie A hari mu Butaliyani hari n'abandi bakina hariya mu France harimo umukinnyi witwa Lokman ndetse numwe mu bakinnyi bari ku rutonde rw'abagomba guhabwa Ballon d'Or y'uyu mwaka Lokman akina muri Atlanta hariya mu Butaliyani hari hari abazungu gikundi cy'abazungu b'abataliyani bazanye n'amadrapo ya Atlanta kabisa ubona ko baje kwakira cyane ko Lokman ari we watsinze ibitego bitatu byahesheje igikombe ya Atlanta so byari ibintu binini cyane rero kubona abakinnyi nyine bakina muri Serie 1 bakina muri League 1 abakina muri Premier League ariko twebwe tukabona abakinnyi dufite bakomeye bavuye muri za gasogi na Gorilla ariko tibagirwa ko nanone mu kipe y'igihugu Amavubi kano kanya tuvugana harimo umukinnyi ukomeje kubica bigacika yitwa Fiacre Ntwari akina muri Kaizer Chiefs yaguzwe $300,000 by'amadolari bro guki $300,000 by'amadolari $300,000 ubwa mbere bari ku mukinnyi w'umunyarwanda $300,000 no ubishize mu Rwanda ni miliyoni zirenga 300 wewe zigera muri 400 kuko idolari ubu ngubu ni 1000 na ehe iguzirenga nyine ehe Ntwari Fiacre kandi nanone ndo nagurwa amafaranga na gutya Ntwari Fiacre nawe ku giti cyanjye navuga ko yabaye man of the match yari yakwiye pe yafashe imipira myinshi cyane yari yagezemo abakinnyi b'ikipe y'igihugu Amavubi nabo gushimirwa ariko nanone biracyari binini imibare baramutse batsindiye nka Bene iwabo bakayikuraho amanota 3
tukaza even baranavu ati tujye no muri Benin tukanganya Benin kazi Kigali tukayitsinda kwa imikino ya Benin zakurikirana tujye iwabo tukanganya twaba tugize amanota 3 yazi Kigali tukayitsinda tukayita tugira 6 ubwo ngo bwo twaba dusigaje match izabera ahariya muri Nigeria ariyo abantu benshi batashye bavuga ati ariko muri Nigeria nta kintu tubijeje ni match ariko me cyane cyane kubirebana no kwinjira ibyo birumvikana ikibazo gikomeye His Excellency yaduhaye stade tumaze kuyiriramo inshuro nyinshi inshuro zose twagezemo ngira ngo urabyibuka habereyemo ikirori cyo kwibohoza kwibohora yego habereyemo ikirori cya Peri na Azamu habereyemo ikirori cyo kurahira ajyana apena ngarinshi bakabiri yakiniyemo na polisi na Rio Sport yakiniyemo na polisi ni apena polisi bakiniyemo urumva izo nshuro zose zimaze kubaho biragaragara ko nta plan strategique yari yakorwa kubirebana na entrance kubirebana n'imyinjirize kubera ko abantu bundi bafite invitation abantu bafite matike ya VIP na VVIP n'abantu bafite ama badge bakagombye kuba bafite inzira zabo bacamo abantu baguza amatike matoya nabo bafite inzira bacamo kuri ubu ngubu ngira ngo match bari bayishyize ibiciro ariko byaje kurangira match bayigize ubuntu so byaje gutera kajagari gakomeye cyane kwinjira bya kibazo gikomeye kugira naho ubona nabantu bo muri Ferwafa nabo kwinjira bya babanye ikibazo ngo ngaje muri VIP ngasanga yicaye mu tipe muri Nigeria ngo barashwana nayo nabi cyane uwo ngo yitwa Muhire uyu nguyu nari mwicaye inyuma ni kimwe mu bintu nabonye nagashya ntabwo umuntu yakarenza amaso cyangwa ngagende atakavuze nubwo wenda nyirubwite bidashobora ku adashobora kubyakira neza urumva habayeho half time ni minota 45 yari irangiye y'inyongera abakinnyi bajya kuruhuka y'abakinnyi bagiye kuruhuka rero abantu nabo babona umwanya uhagije wo kujya muri lounge bagatembera harimo restaurant ibyo kunywa bakabasha no kuganira comment kuri ku mukino uko bari kubona uko biba biteganyijwe ubundi half time yirangiye abantu bagarutse buri muntu agaruka mu mwanya we so Muhire rero uyu nguyu yigeze no kuba umunyamabanga wa Ferwafa cyangwa se secretary general aricyo mu mine bita SG yagarutse asanga mu mwanya we hicayemo mu Nigeria yari yabanje kwicara mbere muri ko match itangira niwe wa match yatangiye hano yego so mu Nigeria rero kumukoza ngo uwo mwanya si uwawe dore nyirawo yagarutse yabasetse cyane yigize nk'umuntu utari kumva ibyo bavuga ati what ibidis so Muhire nawe akomeza pushinga avuga ati ariko njyewe ni njyewe wari wicaye hano terms and condition umuntu aragaruka akicara mwanya we abantu bari bicaranye na Muhire baba babwiye uwo munayija noneho aho kugira ngo atange umwanya ahitamo guhita arwana yes asakuza arasakuza ari guterana ingumi abantu bose bari baraho abararwanya asanjije ibintu baba baramufashe cyane ko hari harimo umutekano bro nabibonye match gitangira nahise mbona babagabo yaba babagabo bamajire ba stewards baba civile abandi bambaye imyenda isa n'iyi yaba abapolisi yaba Republican Guard umutekano wari wuzuye so uwo mu Niger rero mu kurwana byaje kuba ngombwa ko abashinzwe umutekano aribo baza kumwitwarira kubera ko yari afite ingufu pe ni umusore gaba yari umusore kabisa abahungu bararyari yari fufu kabisa ageza jolofe meze neza cyane abashinzwe umutekano baje kumutwara hashize akanya gatoya nka nyuma y'iminota 5 yosaga ibayeho baragaruka banatwara Muhire wahoze ari SG wa Ferwafa ubwo ngubwo aho ubwo iperereza nyine birumvikana ntabwo batwara umuntu ngo aho byabereye nuko byatangiye wenda nuko byarangiye ntabwo bigeze bagaruka ni inkuru nakurikiye cyane kugira ngo menye uko irangiye ariko mu by'ukuri iriya stade ifite ibyumba byinshi cyane bro ariko ko ifite gate nyinshi gute bigorana ntabwo nigeze mbona uko inkuru yarangiye ko ifite gate nyinshi bafite amarembo menshi atandukanye kandi magari biragaragara ko ababishinzwe ntabwo baricara ngo mu by'ukuri bakora igishushanyo mbonera cy'uburyo abantu bagomba kwinjira muri iriya stade irahari 45,000 ariko urabyuka ko umunsi wa mbere abantu bayinjiyemo bayironshinga barayisimbutse abandi baravunika ibirori byose byakurikiye kwinjira biracyari ikibazo match ya mbere y'ikipe y'igihugu Amavubi muri stade amahoro ivuguruye imyinjirize nayo yari ikibazo gikomeye cyane
Nase ibindi byo byatumye byamamara bivuga biti ntago ngiye gukubitirwa hariya. Birashoboka ngirira hariya. Kubera ko reka mbwire impamvu bishoboka. Wowe niba uri umuntu wo muri Ferwafa nawe kwinjira bikaba ari ikibazo. Ukaba uri umuntu wo muri APR, ukaba uri umuntu wo muri Gorilla, ukaba uri umuntu wo muri institution za football n'ubundi. Ukaba ufite ticket ya VVIP cyangwa se ufite badge. Ariko kwinjira still bikaba ikibazo. Urumva ukurikije protocol abahanzi baba bakeneye na kifungo niyo foto cyane kumuhanzi yagiye gukora appearance muri public ikinini abagendereye bari foto ifatika. Umwambaro we naga bashaka kubukandagira rega. Birashoboka rwose ko noneho uyu munsi nago kwinjiza imodoka ari muri parking nabwo byari byemewe. Oya. Urabona stade amahoro ifite parking nini cyane. Ariko mu byukuri imodoka ari zose. Ewa zari yo hepfo yo hepfo. Zagisimenti. Parking ari rimo busa. Aya se yo ni biki kandi. So urebye rero bizasaba kubashyiraho umuntu wabo ushinzwe protocol y'instant. Urebye rero ahantu abantu basigaga imodokari urugendo rurimo n'amaguru ujya kuri stade wagera kuri stade nabwo ugasanga kwinjira ni ingume. Ariko nanone abashinzwe umutekano nabo bakoze ubukangurambaga bavuga ati ariko kubera iki mutazinduka. Kubera iki mutazirije kandi byimaze igihe nanone babwira ati mujye muza kare mbere ya saa sita. Ariko urabyuka ko bari bavuze ko stade igomba gufungurwa saa munani. Aya navuga ko ifungura saa sita ahubwo. So abantu rero nanone birashoboka ko bo baza kuri match ku munota wa nyuma akaba ari byo bitera ikibazo kubera ko urumva stade irimo abanyacyubahiro. Iyo barangije kugera muri stade byanze bikunze hari gate zihita zifungwa bitewe n'umutekano. So ikintu rero nabwira abantu niba ushaka kurebera match muri stade amahoro kandi umeze neza gerageza uzinduke. Ariko nanone ibi bintu by'imyinjirize bitameze neza tutarava ku byo njye kuri byo kuzinduka sinahamya ko ariyo factory yatumye Bruce Melody ndetse na DB na Norris Butera bari bemeye ko bagomba kuza muri stade batagaragaye. None suragira siga imodoka ifiri ya kwarando agende n'amaguru cyane. Oya cyangwa tege moto agenze n'amaguru yabikize bigaba ari ubwa mbere se agenze n'amaguru kubera ko ngaho iyo image ahubwo ni umwanya mwiza w'iyo distance y'amaguru kugira ngo uhure n'abafana bawe uhure na audience yawe. Abafana bahurira muri stade ntabwo bahurira mu muhanda. Wibuke ko hari n'abahanzi bambara udupfukamunwa n'ingofero bari muri club banasohotse. Ibaze kumubona ku manywa y'ihangu noneho n'amaguru. Ndabona impamvu bayagiye muri ako kabari. Kuko bayasohotse bagomba kunyine kugaragara ko yasohotse. Ariko yose muri umuhanda gusa bayimo jam. Si icyo kintu urashaka kuhagaze muri umuhanda abantu urashaka kubigira factory yuko byatumye batazamo hari. Oya. Yego nabumva kuri side nabumva. Iyo baza nk'uko ejo batwitinze bakongera bagatwitinga ati twageze ariko kwinjira ni ikibazo bari byari kuba bibaye clear nuko batera tubwire ariko na Claude mubaza ahangaha ati byari bigoye nuko ndandi kumwe nabwiza ati ariko byari bigoye nabo ntabwo binjiranye baburanye ngewe nabarebaga. So kubera ko nageze muri stade ikintu cya mbere cyari kinjyanye muri stade byari ukumakinga shuwa koko ese aka gatwika abahanzi bakoreye Amavubi baraza kugashyira mu bikorwa. Ariko katanze umusaruro. Uwe musaruro se batahageze. Ni bantu baje. Claude yinjiye ukwe ndetse na Claude kwinjira nawe byari struggle kubera ko hari aho yageze baramufata. Ndatiranga ntabwo yemerewe kuhanyura. Ntabwo nigeze mbona neza ibyo yasobanuraga ariko uramutse usomye amarenga y'umubiri cyangwa se body language yari ari gukora ni nk'aho yari ari kubaza uwo muntu amubwira ati ahantu hose nciye geti ya nyuma niyo byanze kandi yari afite tiki imwe mira kwinjira aho ngaho. So yinjiye wenyine na Bwiza nawe kwinjira byari ikibazo kubera ko Bwiza nawe yari ari kumwe na basaza be babiri kandi atabasiga inyuma. Hala noneho kwinjira uri kumwe n'undi muntu utamusiga inyuma bihita bikubana ingume cyane kubera ko byibura uri umwe uri wenyine wakwirwanaho ugapushinga. Hari ababyeyi benshi nabonye bari bazanye n'abana babo kureba umupira ariko bafata umwanzuro wo gusubira inyuma. Ikindi kintu mbonye ushize byabaye kuri Jado dukuze byarangiye abana badakurikiye match cyane rwose. Ikindi kintu mbonye ntabwo nari nzi ko community y'aba Nigeria mu Rwanda ari nini cyane kuri ire ushize nakubwiye ngo wasanga ano ma skybox araguzwe n'abantu muri Nigeria.
bari bafite igihande cy'ubwacyo bafashe aho ikipe yabo yatangiriye bari bicaye inyuma y'izamu ryabo no babategori bari benshi cyane match yatangiye ari bacye ariko byaje kurangira ari benshi ariko ikindi kintu nanone akandi gashya kabaye ubwo uwo Munaija yarwanagana na Muhire wahoze ari SG muri Ferwafa hari abantu bafasha ama video urabizi isi iki gihana igeze naho ngaho akantu kose kabaye abantu bafata iki video bafata video basigaye bajya no byumva bagafata video umunigeri umwe yaje rero aza nawe kurwana n'umuntu wafashe video amubwira ngo ndashaka iyo video ufashe ndi namubwira ati video yihe katari wowe na filimaga ati bari abantu bari bari kurwana ura ni mugenzi wanjye gutuma filima wowe undi nawe ati ahubwo gutarwana muri stade kutajya kubaza bari abajepe bamutwaye kutajya kubabaza impamvu bamutwaye undi nawe barasaza ati iyo video urayimwe nabantu babararuza ati nyaboneka mwagabanyije amahane turaje tuyibone mwagabanyije amahane Things are crazy. Ariko nyine ikintu kijyanye no kwinjiza abantu muri stade amahoro cyacyari kibazo. Cyacyari kibazo. Kiracyari kibazo gikomeye. Kizabikoraho cyangwa se abantu bahaye management ya stade n'ikiza kandi bafite arena niba nibuka neza. Kandi urabyibuka ko arena kuva yabaho ntago turagira ikibazo nk'icyo ngicyo. Kandi arena yaki ya hostinze shows ikomeye. Arena ya hostinze Move Africa. Arena ya hostinze Trace Award arena ya hostinze kwibuka ku nshuro ya 33 hari iyo mikino ya bar iyo mikino ya bar ni byinshi bimaze kubera muri iyo mikino ya volley nago turabona imyinjirize yo kuri BK arena itera ikibazo kandi ngo isimbi modoko byamubayeho nago ari arena rishinzwe protocol ya hari ariko we zamubereyeho imbere yabuze umwanya wo kwicaramo ntago yabuze uko yinjira babitandukanye kwa rambwiye ku mwanya we yamaze kuzo yine muri VIP kwashyizemo undi muntu kandi iyo ntago birebare nabireba abantu protocol y'igitaramo y'abantu runaka ikindi kintu nakunze ni uburyo abakinnyi batagize amahirwe yo guhamagarwa mu kipe y'igihugu Amavubi kano kanya ubwabo bari baje kureba match nababonye benshi cyane uhereye ku bakinnyi banjye bo muri Gorilla FC ngira ngo murabizi witwa Gadi Muhawe nayo no muzamu wa Gorilla FC ndetse nawe yari yahamagaye mu kipe y'igihugu Amavubi ariko muberekeje muri Libya ntabwo yagiyeyo ndetse no kuri uyu mukino ntabwo yarahari abo baharuna niyo nzima nago bari mu mukino bamuhajiri ngira ngo muhajiri nejo bundi yakoze statement ubwo bamubazaga ati bite ko toste natari kugwamagara mu kipe y'igihugu Amavubi akavuga ati nta kibazo niba atari kunyumva mu muri gahunda ze nange nta gahunda mufiteho igihe kizagera ngiyewe ndu mukinyi ukomeye igihe nikigera nzongera ngaruke mu kipe y'igihugu Amavubi ngira ngo twamushyize kuri micro za 98 bice 7 mwaganiriye abantu bamwumvishe haruna niyo nzima abantu bamwumvishe ariko uwitwa Ntwari Fiacre afite igikundiro kidasanzwe bro abantu rwose nandi kumwe na Faustino Mugenzi Faustino Mugenzi agira akantu ko gutebya aho umukinnyi witwaye neza amugabira umwe mu bakobwa beza bagezweho mu Rwanda breaking news yamugabiye yamugabiye Miss Jolie na Muheto bose aravuga ati ndabaguhaye yihitiremo ati twarire rwose cyane ko jura meze neza musigiye mbona imvuga arazifashe ariko nanone ugiye kuri kera twajyaga tubona abakobwa nabo bitabiriye Miss Rwanda bagenda bagaragara mu bintu by'imikino ngira ngo urabyibuka ba Muyanga appearance bakoze yaba muri Kiyovu Sport igihe umugabo yakinaga muri Kiyovu Sport ariko nanone nagerageje kureba muri department ya Miss cyangwa se muri beauty muri amashanga y'ubwiza ariko nabo ntabwo nigeze mbabona mu byukuri abantu benshi cyangwa hari n'abantu basibye kubera kutagirira icyizere Amavubi bavuga se Amavubi arabikora ntabikora n'izo bundi ko urebera no kuri televiziyo n'ubundi umutima wari umwe ubundi wabuzwa n'iki kwinjiramo hariya gusa byari kuba byiza tubabona amasura yabo akaba ari hariya gusa niba bicaye n'ahandi ko tutabashije kugeza amaso yacu turi kuri stade ari nini yagutse cyane byanze bikunze ntabwo kamera zo zagusha ariko ndakubwiza ukuri stade nayizungurutse kubera ko nashakaga Bruce Melody nashakaga The Ben nashakaga Knowless Butera siporo ayikoze ko nk'abantu bari batangaje ko bari bwitabiriye uyu mukino nayizungurutse pe nanze gukora ikosa ryo gutaha ndi mu rujijo ryo kuvuga se ninge wababuze baje ntibaje ariko ntabari ariko